bibari ibibazo iyo barwatubye bamanutse nabandi ndiserike bibari ibindi bibi sisi ya Rayon Sports twibukiranye master nta hamagarwa mu bavubi sinzi ko aheruka no kwibuka kwaza preze nta hamagarwa mu vino mu hertane ntiyabanzamo muhire Kevin akina mu mavubi aho ni sawa impande za Rayon Sports wenda dufate Onana muri Cameroon no kwenda ari igihugu gikomeye wenda aje ho mu mavubi wenda Onana yahamagara Tinda Kenya hamagaro. Rutayizamu Rayon Sports esenu Uganda Cranes yarahamagaye twarayibonye batwaye obita Okwi na Mutiaba bakyovu esenu ibere kigaratsindisha umutwe gusa ibyo ntubwire Uganda Cranes ni yakwipima. Sinzi ko mbonye abakinyi barenze bane niba nibuka neza. Izo sizo Rayon Sports tuzizakira. Nibuka rero ibyo bakuru bacu bahoze bavuga mu kiganiro mu rugaro rw'imikino mu gitondo. Uwo bita Yves Bucyana nshimira cyane ndetse na Gatare. Abarejana abanyamakuru twigiraho. Baze bati karite ntayo narasaye 10,000 Gatare yatanze urugero aravuga ati ni nk'uko wabwiye umuntu ati ngiye kuguha isosi harimo n'ibirungo n'ibiki akagukubita amazi ashyushye aravuga ati usesengura no mazi iyi niyo sosi kandi isosi n'ibiguro bitana kuba ati mbishyize ku 10 so standard urwego level aperi yajyagaho mu gihe cy'abambuye na bakabange yakuraga abakinnyi muri Rupopo harimo n'abakinnyi nationale ya Congo yazanaga ba Bakungu ari abakinnyi bo kuri Calibre bakina mu ekipe nationale aperi yigeze kugiha igihe ba Mafisango barya benshi muteze Mafisango bakamusubiza kuri gatatu ari umukinnyi wanza muri ekipe nationale Amavubi makuru jotojere ibintu byarahindutse ntabwo ari ibigibi umupira uremereye abakinnyi bari kuri level competition iri hanyi nibwo wanabonaga inagenda igakubita amakipe mu karere gatwara Sekafa aperi nziza babaye hagati ya 2023 na 2010 yatwayemo Sekafa eshatu ni ukuvuga ngo yatwaye Sekafa 2024 itwariye 2027 itwariye 2010 niba mubyumva mu myaka itandatu aperi yatwaye Sekafa eshatu mu myaka itandatu ni ukuvuga ngo yatwaraga Sekafa ikirenza sezo iyindi kazi ikayitwara yari idominye akarere fite ubwoba buvuga butya rugangura niba nta gikozwe mu mupira usubire ku rwego wahozeho nakwizigira mu mfasha ubu aferi tugize ibyago niyo wa championu bakayitereka mu itsinda ririmo ikipe nka Yanga Africans yo muri Tanzania bakayihereza kujya mu itsinda ririmo ikipe ya mbere wenda y'i Bugande na Vipers ese aferi yava no mu itsinda yarivamo rya Sekafa ubwo mutima urankomanze bijyanye na karite mbone so mu magambo make karite igomba kongerwa so ubwo sinzi niba wenda kabisa ibikurikiyeho no kujya mu kibuga turasesengura wenda after time irangiye kabisa abantu bamaze kubona uko igice nta wasesengura match taratangira reka itangire bayikine tuyirebe msefuza Abdurakarimo uramubona ute Abdurakarimo waze gusifura match nyinshi za peri ni ibintu byavuzwe cyane abantu bavugaga bati Samu ikunda amaze kugira experience yo ku rwego mpuzamahanga izi derby ntabwo yari yahabwa amahirwe menshi yo kuzisifura ni umuntu asifura Berkane na Pyramids sinzi kwa mutinyisha Rayon Sports na APE icyo nacyo federation cyangwa abadesinya abasifuzi ntekereza ko nk'umusifuzi mpuzamahanga agatangiye kwa promoted kuko mu mboni zanjye ni za CAF ni za Rugangura n'izundi niba umuntu asifura match ebyiri mpuzamahanga mu mikino nyafurika muri iki cyari gukora neza kurusha Abdurakarimu me ni nejo ndi arani muri Zambia agiye kujyayo agiye kujya muri Zambia sa muyikuru so muri qualifications za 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 kuri radio Rwanda nziko tubihurijeho sa muri musifuza umeze neza mu Rwanda ntabwo ari byo matsindagira amanyango turabyemeranya bijyanye n'uburyo ariko badesigne so sinzi impamvu byagenze gutyo ariko reka turebe ibyo imisifuro ikwiri bugende twizere ko bizakugenda neza ubwo turasubira mu minota 45 murakoze akoze cyane rero mugenzi wacu Rigani kuri ubu sesengu Fata per arteriali Takuma Vada a subire in un momento E mi è capito Vada a toccare Vada a toccare Ari Que Durania Are Umuza Bishimo Pier Amuteru Gora Simuka Ari Tondo Mupira Otercaria Desem Potò Ryan Chime E Pier Chime Umbra Temina Mune Nagata Tumicino Match What a match! Kabisa! Ebintu bihindura isura rero
ibintu bihindura isura umugani w'abarokore bavuga bati ibintu bihindura isura bavuga bati ibintu bihindura isura attention bamutereka Asmer Dinzeke kufre ekipe Rayon Sports ikosa rikozwe na Niyomugabo Claude kufre ekipe Rayon imbere gatoya cyane ku ruhande rw'uburyo bwa ku ruhande rw'umusabwa ikipe ya Peri ibintu bihindura isura hano ibintu bihindura isura hano bafandimwe aya reka turebe kufre ijya guterwa na Iranzi Jean Claude kufre ijya guterwa na Iranzi Jean Claude biragenda bitanu bafandimwe biragenda bitanu bafandimwe Iranzi ni ugiye kwitera mu kuguruka kw'ibumoso Iranzi Jean Claude nimero 30 mu mugongo arayizamuro bacizizamo umupira urarega no kongera kurengurwa na Reyo kufra nziza cyane Claude kufra nziza cyane kabisa pira ikipe epi ari kuraho reka turebe makenzano imbere izo Reyo yasizoye kona kona Reyo kona kabisa wabita makenzo pira uzamuramo Claude araryamo shira muri kona bayitera fana bakwa makenzo no bayitera makenzo arayizamuro biracha kwembereza mu ryare bya peri attention yanike oh ay mable bakora makoso bita sei mare mable ta makoso na cera no sei mare ma prede fase Reyo Sports TV vado a dirci Virguana, Virguana Aria, Akura un pirata di Samuel, oh Piro Yersanga, oh Vita e Mabla, Gadara del Cane, oh Vita Muri Angle Ferme, Anima, Olivier Ekeji Shweka, ha fatto cema da risocera, Asso Cannavi, Capisa, Asso Cannavi, Capisa, Capisa, oh Piro Terka, Murushundura, e Piara Vimini, Ryan Cime, Controle, defense yarangaye, defense yo Rayon Sports yarangaye, kugeza ubwo Aimable abanza gushyira umupira ku gituza nta muntu uramugeraho, controle gituza ahita tera shot umupira ujya mu izamu, marquage ovyo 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 ovyo, bibiri bya perere kuri kimwe cya Rayo, aba Rayo, aho muherereye hano mu mabara, mugotomera za Bayiro, mugotomera amabyere ya Peri bashyiramo ibitego. Nuko gahunda zimeze akara sisi kanyu barakamera na mira barakamera meshish yalla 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 wala piro rarengaria omuno twakangahe wakane wonyine wigica cyakabiri omuno twakana Peri ishirame gitagwa kirikare cyane kabisa attention reka turebe abakinnyi ba Peri bose bahise bajya kwirunda kuri senyenge bashimira abafana babo bavuga bati mwakoza cyane kuza kudushyigikira aya kaba rero arukomeza atena umupira muremure Iranzi Jean Claude reka turebe Prince attention Prince akora ikosa ni kufre ikipe ya Peri ikosa Prince akoreye uwitwa akore uwo bita Barenya Prince Aldo yatanga press conference ubu ni ubutumire ngoma kuzana umunyamakuru umwe n'umwe cameraman umwe twari twari ariko twari twari magiriyemo inama press conference inama zacu barazumvise ni twizere ko ari press conference ni press conference igamije kongera gusubukura umubano mwiza n'itangazamakuru nico niteze ngewe siniteze cyane ibindi biza kuva muri uyu mukino ahubwo umubano n'itangazamakuru kugira ngo wongere ube mwiza geste nziza cyane rero y'abantu b'abagabo rwose ku ekipe ya Peri atasiyo umupira ruboneka barizamukira cyo kumpira muremure mugunga mugunga umupira wa suwisi inyuma gatoya cyane atasiyo ruboneka Peri ashaka cya gatatu comeka pase ahitanga na Biranza arawufata tera umupira muremure bashakisha Eseno Eseno ariko Prince aragoboka arawurenza no kurengorwa n'ikipe nuwo kurengorwa n'ikipe ya Reyo Rayon Sports kuri rwego mumoso attention reka turebe ukanye kabisa
numva gara abareyo bivugisha ngo cyama ngo bakabatsinda cyakabiri ngo rayo ngo ngo kaza kukishura ngo match ngo irangiye ngo iri kurangira Alfirens por nabo shobaze fite urareba icyo urareba icyo aho cyavu iyi rayon urareba aho cyavu kabese na kare attention tero pira muri muri cyane ugaruka kwa Iranzi Iranzi ara kontrola Iranzi passe aragokeneza cyane mu gishabonere Casemiro passe attention reka turebe ruboneka cenganeza cyane ruboneka gasibo boy toto aga kenke tureka passe kandi gumoso ya muri compassion cyangwa se yamwituye effort cyangwa imbaraga amazi minsi akoresha muri iyi equipe ya APR FC muri bibi heruka gibuke neza kwa APR FC maze igikina na rutayizamu tipiki fite bijyanye n'uburyo nyine bakundaga kwa yengeka uyu musore Bizimana Yannick navuga yuko ubundi asanzwe aca ku ruhande mvuye ku by'igitego APR maze kubona igitego Rayon Sport birumvikana isigira icyo bita tank for cyasanga ikipe yari imaze gusezererwa aho byari bigeze aho yahise yishakamo imbaraga zatuma igombora navuga ngo ni ikosa gusa rivuye ku burangare buto no guhubuka communication yabanze zagati y'umusore witwa Mugisha Bonheur bakunda kwikata Casemiro ndetse na barya Prince kuko Mardi Njeke ubireba ntabwo yarebaga izamu nubundi yasaga nureba muri kona hano nyine barengurira yavaga muri box ntabwo yinjiraga penetra ajya mu izamu kandi baro yari ni mu kirere ntiyayi kontrola ntabwo ntekereza ko yari kwishyira mu izamu bivuga ngo akantu ko kwihuta cyane mu gufata icyemezo kuri Bonheur akazamura umugeri Amaherdi Njeke nk'umukinnyi ukomeye nyine yemeye ujyamo araho umukubita umusivuzi niyo mpamvu abanyo hagati yashidikanyije ko yari ari inyuma ntiyaribega neza hanyuma abwiriza ku ruhande atanga penalty je mu gihe navuga ngo kiza kuri Rayon Sport kuko yifashije kujya gutekereza neza igice cya kabiri kuko already aho bigeze Rayon Sport yabaye qualifié cyangwa se niyo yakomeje mu kindi cyiciro ndibutse ko iyi match nta nubwo penalty buzishoboka hakijyamo igitego cya APR ibya penalty byari birangiye ntizishoboka aho bigeze rero niba batatsindirwa batatera penalty utsinda aratsindira mu minota 90 y'umukino iyo minota 90 kugeza ubu Rayon Sport 45 irangije yikarifiye kuko bari kunganya kimwe kimwe match ubanza rero yakiriye banganyije ubusa ku busa biba ko match return niba habanitse kimwe kimwe faze ayo minota 45 irangiye Rayon Sport ifite qualification biravuga iki rero kuri Rayon ifite double chance cyasa amahirwe mu buryo bubiri either watsinda cyangwa se wananganya bigukura kuri pressure Rayon Sport ibibaze neza ntiyaza ihita yugarira iminota 45 yashaka kuprofita APR ribuze ishaka gushyiramo imbaraga mu busatirizi inire kure yose ijya mu izamu igatekereza uburyo yakora amatake rapide cyangwa amakontra atake ikayitanga igitego cy'urucantege kuko Rayon Sport itanze APR cya kabiri completely rayikura mu mukino APR rero yo ikintu cyayo ni kimwe isigaranye amahirwe amwe reka nsoze kwanza kuri Rayon Rayo ibisunike nigeze ku minota 75 nubwo igitego avuga ngo ni urupfu ariko abahanga mu mpira bakubwira ko football igira ibyo bita patterns of play burya iminota 15 ya nyuma ushobora gukora ama block ba ukabana ugashyiramo abakinnyi barebare ugafunga ukugarira ukavuga uti ndahamije fashe risque ndayasesins mbaza ibishoboka byose nkoze urukuti iminota 15 ngiye kwikina byo gupfa nkore bya bindi muri nyajya akora byo kubana ariko ntiwabana iminota 45 haba hakirikare cyane ariko mvuga ngo igomba kuba male igomba kuba indyarya iminota yabo nka 30 igice cya kabiri ikine ntive mu kibuga ntiharire APR ibaro kuko Mwendre Erere nunakomeza kudefanda ni kunanirwa cyane wanakirya muri iyo minota ya nyuma ahubwo kubera gusufura cyane akagozi kakaza gucika ariko rero bakinnye bakajya nko kwa 75 niyo mutoza ahindura bikiri kimwe kimwe akabana birashoboka kuri APR rero yo narimbivuze ifite igitekerezo kimwe mu mutwe ni ugushyira mu atake ifite mugunga ifite abakinnyi nka Baniseti ifite abakinnyi nka Jabel bakiri kuri bench ntekereza ko Adil nahe wo gutekereza ngo niki nakora sirtu nka mugunga we hano bita bigaragara ko services ze zirakenewe ni rutahizamutsinda ibitego ni nimero 9 equipe ikeneye igitego agomba kubona umwanya Jabe
akwiye kubona umwanya kubera kwa APR ikeneye umuntu supplyinga baro nyinshi imbere mu gerero yakugarira kandi umunyabwenge wa undutanga zazi nibita killer pass ama assist nibiki abona abakinyi babiri byanga bikunda APR ibushyire mu vuba impamvu nani seti mutekerejeho mu mwanya siritu wa baka nuko ni seti araderanja cyane ku ikipe iribuze kuba yafunze araza nyine ikeneye umuntu ucenga uko ari byita dribble kwinjira agapenetra akaba yari mu buryo so ni uburyo butandukanye rero Rayon Sports ifite obusye ebyiri kuba indyarya ikavuga iti turakina 30 minutes dutanga imbaraga zacu tukoramo amatake rapide n'ama contre attack tufunge wenda turako twayitanga icya kabiri ariko iminota 15 ya nyuma dukora icyo bita kwa sasinga risk tureke kuno APR rigukena naho imbaraga zayo ziri imaze gusimbuza noneho dusimbuze ariko byo kugarira accordingly bijyanye no kwa APR basimbuje yataka nibona asize amakinyi benshi barebare mu mpira mu kirere no handi wa numuntu ahagurukije nk'umukinyi nka Hussein akamwe ati yongere muri defense bashyizamo mugunga bafitemo wenda na shuti babaye babiri barebare nawe uri muremure subira inyuma mu bugarira ubwo Rayon Sports ibiretse gusa nihubukira cyane ibintu byo guhitikora amasabo yibanze kine ikindi APR buriya akenshi gora Rayon Sports gahera ku minota 60 angiye rushigi haha ariyo mpamvu reyo na pressure iriho igomba gutuza ikajeri iyo minota cyaje APR bukore sub itangiye gushyiramo ya vitesse ya nyuma irimo iravuna Rayon Sports ku muvuduko icyo bita pace y'umukino patterns of play ihinduye physiognomy mpamvu uko umukino wagendaga rhythm ihindutse niho umutozo wa Rayon Sports agomba kwera umunyabwenge akaba ati ndashyira monde ukasa uriya muvuduko hari abakinnyi bandi ntekereza yuko nko muri mediane ya Rayon Sports muri no match nka Pierre Siritu mu gukuringa down ibijyanye nuko Rayon Sports ibona imipira ikigapfa ubusa buriya ntugasimbuze ugarira gusa lokote technique nayo retekereza nubwo Pierre akuze ko muri 30 minutes ya nyuma n'umuntu wagira ikintu aguha par experience azigutera imipira y'imiterekano n'umukinnyi ufata Barakai holding akaba yitanga neza so Rayon niba hemewe batatu right niba hemewe batatu yakora babiri b'inyuma umwe muri mediane ariko umusore witwa nka prince yes. we n'umuntu wo ku Rayon Sports igomba kubikora kandi tugeze tumubona reka mbibaze Auguste Bigirimana mugenzi wacu ukora kuri Royal FM Auguste bite igice cy'amere cy'umukino Rigane yasobanura gavuga ati biragaragara ko ikipe ya Rayon Sports yishye mu munota wa undushira muri avantage kandi koko ni nabyo birimo birajya kuri bo ariko igice cy'agabiri cy'umukino turitega kubona umukino usute ntabwo Rayon Sports wahamagana igiye kuza ngo iryame mwizamo noneho APR iyishamburiye urabona ari uwe buryo bugiye kubaho bw'imikino noneho natubwire kuri bench ukurikije abari ni bande bagakure kuza kujya mu kibuga gutanga ramforo ku maikipe yombi urakoze Claude recommendation imeye cyane umutozo wa APR tutamenyereye ko ashira ubwoba muri ubu buryo agakina yagakondo twavugaga kane kabiri nziza rwose ntekereza ko APR iri gukoresha neza kuko iyo bayikinnye ntabwo utinda na mupira hagati nubwo no hagati hayo harushije ha Rayon Sports ariko urana ko mu byukuri bari gukora ikintu cy'ambere rero nge nabonye APR impereye kuri APR ifiteho gapo nuko batarabona ko Makenzi yoroshye muno mukino ari mu bihe bibi nuko kuvuga ngo uruhande rwe kurubyaza umusaruro bashobora ko batangiye batekereza ko ari buze kuba ari offensive niba babibonye ko igice cy'ambere atabaye offensive none bamugereho uruhande rwe barukoresha nicyo Rigane akomoje bavuga ko Aniseti yinjiyemo agaca ku ruhande no ruhande rwa Makenzi birashoboka ko akiri ikintu byagira icyo bibyara kubera ko ashobora gutanga amahirwe ya kufurango kwa Rigane yabivugaga ni umukinnyi uperikita ushaka kwinjira ashobora guteza uburyo bwinshi hano nubwo APR nabonye uruhande rwayo rw'iburyo rw'ibumoso itararwizera ariko hantu haragendeka mu byukuri hanyuma rero ikindi ku ikipe ya APR navuga nuko si binini byinshi byo guhindura niba menasa no ruhande rwo kwa Makenzi biraza kuba byabyara umusaruro hanyuma Omborenga nawe bamukoreshe ntabwo bamukoreshe bihagije ngo twabibonye APR yabaye nk'aho ishaka gukina ama direct balls ku buryo ab'inyuma batagenda cyane ahubwo bageza imipira ku imbere bo badakoze muvoma ariko nanone ni ibintu byatumye Boneri akora cyane ngo wabibonye ruboneka akora hanyuma rero icyo basabwa ni ukugeza imipira kwa Alimanta attack yaba muri urwo buryo bwo guca kuri uruhande rw'ibumoso bidakwiye ko n'urw'iburyo kwa Mbarenga rugomba gukora hanyuma rero umukinnyi nka Mugunga ngira ngo turi no kubibona none wowe atangiye kwishyushya ntekereza ko agiye guta yinjira mu kibuga ku ruhande rwa Rayo ufite impungenge umutoza wa Rayo sorry kubivuga ariko mbona nta plani agira mu mukino nta plani kabisa kuko Adiri ni umuntu ukira match mu dusegima duto avuga ati iyi sekansi igenze itya reka ndeyakitinge gutya ariko Rayo sindi mpamvu atarabona ko ese no
Mael Dinjek na Prince ntago biri guhura ntago bigura ese no bamushize mu kazi kari kumuvuna ku ruhande uyu mwana physicality ntago iri kugaragara kandi yari kenewe niyo mpamvu ese no akenewe muri box hanyuma wendo yu Dinjek akaba yakomeza gukora ku ruhande rw'iburyo cyane kuko ruraza guhura n'akazi mu gice cya kabiri byo I can predict hanyuma bakaba bashaka uburyo ki kuri ruhande rwo kuri 11 bashaka kundi muntu uhajya ushobora guteza ikibazo kipe ya AP nicyo kintu ndi kubona hanyuma Rayon Sports nago nabura kuva ko abakinnyi bayo hafi ya bose bari hasi bari ku rwego ruri munsi rwo twa tubategerejeho umuntu uri ku reponda ni Blaise ahubwo byadutunguye abandi ubona ko batari ku rwego ariko nibaza wenda baganire nikeza ko Kevin agakina imipira amaxio initiating akayakora neza Rayon Sports bishobora kubona ikindi gitego cy'umutekano hanyuma mbere yuko uyu mukino utangira abantu bari bafite impungenge cyane ku byerekeranye harinjira abande bangahe bitewe n'ubushobozi bw'amafaranga ngira ngo gusa ku bwanjye muri analyse ntago abafana bari muri stade ari bake cyane ukurikije uko twabitekerezaga mbere ariko niyo abafana bake babayeho kuri derby hagati ya AP na Rayon Sports iki kintu nakivuga iki kwa kikino genatungwe nyine ni benshi yabwo abanyakigali burya tujya duhishanya amafaranga muratanga ko kugurira gacupa burya yafite reba abantu bangana gutya bishyo 10 ni benshi mu byukuri ariko nanone nyine si benshi nkuko bya kagombye kuri match nk'ingi igomba kuzura stade byabango mwika natendeka gusa nyine icyo mvuga ni kimwe nuko APR ibintu yagomba kubitekerezaho nta mpamvu mbona nimwe yo kuzamura ibiciro gutya nuko muri sport wenda rura sinzi nibigeramo sinzi niba za sendika za societe zivire zirengera umuguzi zijya zizamurijwe iyo isukari yazamutse nindi ibintu byo byagomba kugira ube ubibazwa ntabwo Claude ushobora kubyuka uvuge ngo ngo kugiye utari muri taxi yanjye ni 10,000 cyangwa ni 1,000 nibishoboka hari ibiciro bigomba kugenderwaho kubera ko hari parameters zitandukanye zisumbye ibiciro bishyirwaho ntekereza ko rero no muri sport ibintu bikwiye gutekerezwaho ntabwo umuntu akwiye kuzamura ibiciro cyangwa bimanure no kubimanura ni ikibazo ntabwo akwiye no kubimanura uko yishakiye ni ibintu bitari byiza ariko APR bwayo yakabaye yashyizemo kantu kari moral ukuvuga ngo dukeneye ambiance duke tuzi ko ikunda challenge ibikombe itwara ni iki ibyikora byose ikunda challenge ikunda challenging ibitwara yabiruhi ntekereza ko bakabaye binjoyinga kubona hari hakurya hose ibumoso bwa tribune iburyo huzuye hatsitse nicyo kiryoshye umupira niho umupira AS Kigali maze imyaka itatu isohoka ejo yakatirije itike y'umukino wa nyuma ntabwo nabura kubikubaza kubera ko aya makipe arimo aratanira kuzajya gukina nayo urayibona gute iriya finali urayibona gute nyuma yuko ubona kasangira ngo AS Kigali turimo turabona agenda isa nkaho ihindura imikinire n'imikorere bagera no ku ntego zabo ku ikipe imaze imyaka itatu isohoka yikurikiranya aya makipe akazi kayategereje ni akaye mu masegonda make mbere ko tugaruka mu kibuga nihuse nuko ubundi hape AS Kigali na Police nizo kipe zagomba kurwanira kino gikombe kuko ni kipe gutwara igikombe cya shampiyona zitabigize umuco kandi zikaba zifite squad nziza mu byo kuri tubwizanyije ukuri ntekereza ko arizo zagomba guhatanira iki gikombe cyane zigarukiye mu kimwe cya kabiri ziragonganyeza ubwazo imwivana n'iyindi AS Kigali rero ni igihe cyiza cyo gutwara igikombe ku bakinnyi beza morale yongeye yagarutse management ni nziza umutoza Kasa n'umutoza Kuje Ravesier munsi ye yose kabiri munsi yiwe mukamwumvira mugakora ntekereza ko rero bafite amahirwe menshi yo gutwara iki gikombe kurusha n'indi yari yose muri izi iri bukomeze ntekereza ko izahura n'akazi gukina na AS Kigali asansana gus arakoze cyane ku busaze muzi bwiza cyane Augustin Bigirimana aka gus ndetse yakoze cyane na mugenzi wacu Rigani Rugaju badaga ubusaze muzi muri half time amakipe yamaze kugera mu kibuga musivuzi asigaje kutangiza ngira ngo ategereje ko umunota wa gatandatu winjiramo ku isaha ya saa kumi n'iminota itandatu igice cya kabiri cy'umukino gitangira hagati y'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR Football Club haba gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya APR Football Club mbonye uwo bita Mugunga Yves yinjiye asimbura Yannick Bizimana kabisa akaba ari kwemeze rero akaba ari zo mpinduka zabayeho horaho akiseri hano atsimbaka international capeno hola ho akisoma mtoto wa ngoma kurya gatanu huye ese bari mutse bagiye kurya gatanu twari duturanye kurya mbere kabisa Toto pastel. Mano Ramadamu hari amubwira ati kwa Biden buvuyeyo. Ati buvuye aho ngaho. Uze hangaha tuye turebe. Ejo ndiro hanze ngo shire mu rugo byemera amategeko n'Imana. Kabisa.